Tubasuhuze twizera ko mumeze neza aho muherereye mu bice bitandukanye by'igihugu nk'uko mubibonye mu kirango ni ikiganiro tumenye amategeko ni ikiganiro kigaruka ku itegeko iryo ari ryo ryose tukarisobanurira abadukurikiye ni ikiganiro nk'ibisanzwe muba muri kumwe na Ngirisiye Kamanzi tukaganira ku ngingo tuba twabateguriye icyo kuri uyu munsi ndi kumwe na Maître Byusa Rubuga rw'Abega Leandre ibisanzwe ni umwavoka murabizi aburenira abaturage mu nkiko ariko akaba ari n'umwavoka mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda ndetse no muri Afurika y'Iburasirazuba mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba Maître tubahaye ikaze murakoze ngira ngo ntabwo twari duherukanye ariko ibya byose tugomba kunoza iki kiganiro kugira ngo abadukurikiye bamenye itegeko kuko buryo umuturage azi itegeko arigengesera ugasanga n'umuryango nyarwanda babanye neza hariya mu mudugudu mu kagari no mu murenge dufashijwe rero na Moyize kuri technique tugiye kuganira ku ahanini ku itegeko ry'abantu n'umuryango ariko cyane cyane kuri impinduka kuri iri tegeko rishya rigenga abantu n'umuryango Maître ni itegeko ngira ngo abantu benshi batarasobanukirwa nk'impinduka zagiye zibaho nibyo tugira ngo tugarukeho mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi urakoze Lucie Kamanzi nkuko bivuze nitwa Maître Byusa Rubuga rw'Abega Leandre ndi umwavoka mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda ndetse nkaba n'umwavoka mu rugaga rw'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba kuri uyu munsi rero tugira ngo tuganire ku itegeko rireba abantu n'umuryango akora ishya kandi tukibanda cyane ku byahindutse ugereranije n'itegeko 032/2016 ryo kwa 28 z'ukwa 8 2016 niryo tegeko ryagengaga abantu n'umuryango kuri uyu munsi rero turaganira ku tegeko rishya iryo tegeko rishya ni itegeko nimero 072/2021 2024 ryo kwa 26 z'ukwa 6/2024 iri tegeko rero uko riteye ryo muri 2024 ryafashe itegeko ryagengaga abantu n'umuryango ryo muri 2016 ndetse rifata n'itegeko ryagengaga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe impano n'izungura byose babishyira hamwe riba itegeko rimwe ariryo ryabyaye nyine nk'uko nabibabwiye iri tegeko nimero 071/2024 ryo kwa 26/6/2024 Kamanzi rero nk'uko ubizi iri tegeko ni rigari cyane turagerageza kuvuga mu magambo make bimwe byaje mu iri tegeko bitari bisanzwe mu tegeko ryo muri 2016 ariko nanone twitegura ko mu kindi gihe ku biganiro tuzajya tugira ibice by'iri tegeko tuzajya twibandaho urugero dushobora kuvuga ku bantu n'umuryango gusa ikindi gihe dushobora kuvuga ku butane ikindi gihe dushobora kuvuga ku mutungo w'abashakanye kugira ngo tujye tuva ku cyiciro abadukurikiranye kuri iyi televiziyo babashije kubyumva neza kandi banabitanzeho ibitekerezo n'abadukurikira ku mbuga zacu za social media mu buryo bw'ikoranabuhanga nabo bazajya badukurikira kuri YouTube kuri Facebook Instagram ndetse na X yahoze ari Twitter nayo tuzagomba kujya badukurikira ariko ahangaha nk'uko bivuze iri tegeko ni rigari wenda ubutaha tuzagaruka ku butane turagira ngo ahanini mugaruke ku bice bigize itegeko rishya ndetse n'itegeko ryakuweho murakoze wenda duhere ku biteganywa mu ngingo y'ijana na 95 ingingo y'ijana na 95 iteganya ko gushyingiranwa kwemewe mu Rwanda ni ugushyingiranwa guteye gute nk'uko ingingo ibiteganya rero ishyingiranwa ryemewe mu Rwanda nk'uko biteganywa n'ingingo y'ijana na 95 y'iri tegeko rigenga abantu n'umuryango
ni ugushyingiranwa k'umugabo umwe n'umugore umwe kandi gukorewe imbere y'ubutegetsi bwa leta kandi ubwo gushyingiranwe bukaba bukozwe ku bushake bw'abashaka gusezerana nta gahato kabaye ngo uwe mu busore tugutegetse gushaka umukobwa runaka cyangwa uwe mukobwa shaka uyu kandi icyo gihe bigakorwa ku mugaragaro kandi bigakorerwa imbere y'umwanditsi w'irangamimerere aho umwe mu bashyingiranwa atuye cyangwa aba cyangwa ubwo babyumve neza ko umwanditsi w'irangamimerere ni executive w'umurenge niwe officier de l'état civil ku rwego rw'umurenge umwanditsi w'irangamimerere ni secrétaire exécutif w'umurenge hari rero ababyitiranya n'uwo bita état civil yego bakibwira ngo état civil ngo niwe mwanditsi w'irangamimerere kandi état civil ni umukozi mu biro by'irangamimerere by'umurenge abasezerana rero basezeranira imbere za umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge ariko nabonye hari n'abasezeranywa na meya w'akarere nabonye cyangwa se nanone hari abandi bafite ubu hari abandi bahabwa ubwo bubasha nka meya mu karere ke ambasade muri ambasade y'igihugu ahagarariye ambasaderi nawe uwo murimo ashobora kuwukora hanyuma ngira ngo ahanini metere kuri izi mpinduka wenda umuntu arumva ngo ubuze gusezerana n'ubundi ni hari gusezerana ivangamutungo rusange ivangamutungo muhahano n'ivangamutungo risesuye birumvikana nk'uko umunyamategeko abivuze cyangwa se metere byusa n'urubuga rw'abegare yandere turi kumwe hano kuri televiziyo uko abisobanuye ntabwo ni ukuvuga ngo ni umugabo n'umugore ku bushake ubwo iryo ni ryo shyingiranwa ryemewe mu mategeko ya leta y'u rwanda ngira ngo babyumve neza yego nibyo navugaga mu gika cya kabiri cy'iyi ngingo hari igihe umwanditsi w'irangamimerere ashobora kugira impamvu ituma ataboneka kandi gusezeranya byari biteguwe yego icyo gihe rero iyo umwanditsi w'irangamimerere atabonetse asezeranya umukuriye mu irangamimerere ubwo ni ukuvuga ngo iyo umunyamabanga nshingwabikorwa ari gusezeranya atabonetse usezeranya n'umukuriye rero ni meya w'akarere cyangwa se umuyobozi w'akarere iyo umuyobozi w'akarere atabonetse hasezeranya umusimbura mu mirimo ye isanzwe icyo nacyo ni igishya cyaje mu iri tegeko mu mirimo isanzwe meya buriya umusimbura buriya na visi meya yemerewe gusezeranya yarabirahiriye yarabiherewe ububasha iyo atabashije kuboneka iri tegeko rishya itegeko rishya rya 2024 rirabyemera nkeka ko iki nibwo bwa mbere bigiye kuba ni itegeko rishya ubwo niyo mpamvu kino kiganiro tugomba kubibwira abadukurikiye bisobanura babivuga mu iyi ngingo ngo iyo umwanditsi w'irangamimerere uteganyijwe mu gika cya mbere cy'iyi ngingo adashoboye kuboneka ku mpamvu iyo ari yo yose ishyingira rikorwa n'umwanditsi w'irangamimerere umukuriye yaba atabonetse akagena undi mwanditsi w'irangamimerere wo mu ifasi ye umusimbura n'undi mwanditsi w'irangamimerere ntabwo ari usimbura meya n'undi mwanditsi ni ukuvuga ngo tuvuge niba ari nko mu karere ka Bugesera wenda dutange urugero niba ari mu karere ka Bugesera umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ntarama akaba atabonetse yego bashobora kumvikana n'uw'umurenge wa Nyamata akaba yajya gusezeranya wa babageni ashobora kubasezeranya noneho mu gika cya gatatu cy'ingingo y'ijana na 95 ikavuga abanyarwanda baba mu mahanga biyandikisha kandi bagashyingirirwa imbere y'umwanditsi w'irangamimerere muri ambasade y'u rwanda muri icyo gihugu ibyo bya bindi twavuze nawe afite izo nshingano zo gusezeranya muri iyi ngingo zishyingiranwa ryemewe hanyuma nanone twakomeza kuri iyi ngingo mu ngingo ya 197 bagaragaza imyaka y'ugiye gusezerana imyaka yo gushyingirwa yemewe imyaka yo gushyingirwa imyaka rero yemewe
n'imyaka 21. Ni 21 mu itegeko. Itegeko riteganya imyaka 21 ariko mukika. Kingingo mukika cyawe cyakabiri ingingo iteganya ko umuntu ufite nibura imyaka 18 y'amavuko. Ariko ataragira imyaka yo gushyingirwa ashobora kwemererwa gushyingirwa. Ubwo abisabye. Abisabye akagaragaza impamvu. Akagaragaza impamvu itumye ashaka gusezerana atari yagira imyaka 21. Ubwo ofisiye do leta civile cyangwa se wa wundi ufite ububasha bwo gusezeranya abyigana ingingo ubusabe yabwigana ubushishozi akaba yamwemerera. Cyangwa se n'itegeko ku buryo ahita yemererwa uko byagenda kose. Oya, utujuje imyaka 21 ariko afite 18. Afite imyaka 18 abisaba umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere. Yabimwemerera wa wundi akaba yashyingira. Iki ni gishya naricyo muri iri ngingo muri iri tegeko. Ku iri tegeko. N'ugusaba ntabwo ari itegeko. Nubwo ngo niba ufite imyaka 18 ntabwo ujya kurambagiza ngo uhite ujya gusaba bya byangombwa attestation de célibat byose ngo hanyuma wiyandikishe ku murenge bagusezeranye cyangwa umwanditsi w'irangamimerere mu rwego rw'akarere yabikwemerera. Hari impamvu ziteganijwe zituma bakwemerera. Yego. Okay, kirango ni ikintu gishya muri itegeko rigenga abantu n'umuryango ariko cyane cyane kuri ingingo ya 197 y'imyaka yo gushyingirwa. Twari tuzi ko ari 21 ariko urumva ko na 18 ushobora kubisaba ukabyemererwa ariko itegeko ryo ryemera 21. 21 we ntabwo bivuga ngombwa ko bisaba arabyemerewe. Hanyuma tujye ku yindi ngingo nk'igabana ry'umutungo n'ibindi ngingo turagira ngo tugere tubigarukaho muri iyi ngingo igenga itegeko rigenga abantu n'umuryango byagiye bihinduka mbese muri iri tegeko. Iyi ngingo nayo ku bijyanye na no kugabana umutungo w'abashyingiranywe. Ubundi mu tegeko ryariho mbere ryavugaga ko umwe mu basezeranye iyo yitabye Imana usigaye umutungo wose uhita usigara. Ariko mwiri tegeko rishya ingingo iteganya ko iri tegeko riteganya ko umwe mu bashakanye iyo yitabye Imana usigaye asigarana umutungo ariko akagira ububasha bwo kuba yagurisha kimwe cya kabiri cyawo, kwikuraho kimwe cya kabiri cyawo, ikindi kimwe cya kabiri kigasigara kugera igihe abafite ububasha bwo kuzungura babasha kukizungura. Ikiri tegeko rero rirengera abantu ryakoze wenda abashakanye umwe ashoboraga gupfa usigaye agafata wa mutungo agahita wose awugurisha akawurangiza abana banyakwigendera ntibagire icyo bazasanga. Ariko uyu munsi cyangwa se agashaka yarangiza gushaka umutungo ukabura. Ariko iyi ngingo ni nziza cyane kuko irengera abana banyakwigendera ndetse n'abo nyakwigendera yari kwitaho. Ubwo ni kwigabana ry'umutungo mu gihe habayeho nk'iseswa ry'ivanga ngombwamutungo risesuye n'inkurikizi zaryo ku bashyingirana. Hanyuma tugikomeza ubwo nko twagaruka wenda uburyo igabana ry'umutungo ariko nanone tuzi ko hari amasezerano y'imicungire y'umutungo hagati y'abashakanye. Yabashakanye nabyo umunyamategeko yarabiteganije. Yabiteganije mu ngingo y'156 y'iri tegeko. Iseswa ry'ivangamutungo risesuye n'imicungire yaryo. Bigenda gute iyo habayeho iseswa ry'ivangamutungo risesuye? Ese ni izihe nkurikizi ziza? Zaba inkurikizi nziza cyangwa se inkurikizi mbi? Mbi. Ariko itegeko buri gihe riteganya inkurikizi ku buryo ntawe uzababara. Ni nacyo itegeko riberaho kuko itegeko rifite karakteri ya protection yo kurengera abantu. Niho bavuga rero ngo iyo ivangamutungo risesuye risheshwe ku mpamvu z'ubutane cyangwa guhindura uburyo bw'imicungire y'umutungo, abari barashyingiranywe bagabana imitungo n'imyenda ku buryo bungana cyangwa ku bundi buryo bumvikanyweho.
Nukuvuga ngo abashakanye iyo bagiye habayeho gukuraho uburyo basezeranye umutungo wabo bazawutunga bagabana passif bakagabana na actif. Passif ni imyenda bafitanye, actif ni imitungo bafitanye. Yaba umutungo wimukanwa cyangwa se umutungo utimukanwa. Ariko bashobora no kugabana ku buryo bumvikanye ubwabo. Bashobora kuvuga ati wowe nisiye uratwara ibi, nanjye mukakamanzi ndatwara ibi. Ubwo buryo baba babwumvikanyeho nabwo ni uburyo itegeko ryemeye, kuko urumva ni commitment hagati yabo, barabyemeranya nta ritijirimo. Ariko muri iyi ngingo bakagaragaza ko icyakura bisabwe n'umwe mu bashyingiranywe bataramarana imyaka itanu babana mu gihe cy'urubanza rw'ubutane, urukiko rushobora gutegeka ko abashyingiranywe batagabana imitungo n'imyenda ku buryo bungana rumaze gusuzuma impamvu usaba ashingiraho, buri wese agahabwa ibihwanye n'uruhare rwe ku mutungo. Iki nacyo ni ishya mu iri tegeko. Ni gishya. Iri tegeko rikumira, hari nk'umuntu washoboraga kuza yego akajya gushaka gusezerana na kanaka atashaka ko bazabana ngo bafatanye bafashanye mu buryo bwo kubana, ahubwo ari umutungo akurikiranye. Niyo mpamvu rero abashingamategeko bashyizemo ikintu cy'ubwenge, abashakanye batari bamarana imyaka itanu umwe ashobora kwanga ko icyo kintu gikorwa cyangwa se bakagabana bashingiye ku cyo buri umwe uruhare yagize kuri uwo mutungo. Biragaragara ngira ngo ni mu rwego rwo kugira ngo hatazabaho amakimbirane mu miryango. Hatazabaho amakimbirane ni cya kintu cyo kushaka gusezerana abashakanye bafite ambition yo kureba umutungo. Aha naho bashobora itegeko rifite uko ryabiteganyije. Hanyuma muri iyi ngingo y'ijana na 56 gira itegeko, harimo ikindi gika cyerekeranye no gukora amasezerano y'imicungire y'umutungo y'ubwumvikane. Urabona ko biratandukana n'iri seswa ry'ivangamutungo risesuye n'inkurikizi zaryo. Icyo mwakivugaho iki? Iki gika nacyo kiteganya ko gukora amasezerano y'imicungire y'umutungo mu buryo bwumvikanyweho. Abashyingiranywe ategurwa n'abashaka gushyingiranwa akorewe imbere ya noteri. Abashaka gushyingirwa bashobora gukora amasezerano y'ubwumvikane imbere ya noteri yuko bazacunga umutungo wabo, bakanumvikanamo uruhare rwa buri wese mu guteza imbere urugo. Ayo masezerano ashyikirizwa umwanditsi w'irangamimerere nibura iminsi irindwi mbere y'umunsi w'ishyingiranwa kugira ngo asuzume niba ibikubiyemo bitanyuranije n'amategeko ndemyagihugu n'imyifatire mbonezabupfura y'Abanyarwanda. Iki cyo bishatse kuvuga, mu itegeko rira ryo muri 2016 hari uburyo butatu bwo gusezerana ivangamutungo, ariko iri tegeko rishya rizanye icyiciro cya kane aho abasezeranye bonyine ubwabo bashobora guhitamo uko umutungo wabo uzamera, uko bazawucunga, bakabikorera inyandiko imbere wa noteri wemewe na leta. Birumvikana mbere ya noteri, hanyuma ya nyandiko bakayijyana kwa ushinzwe irangamimerere uzabashyingiranya, noneho akamaza kureba ko ibyo bintu byubahirije amategeko ndemyagihugu kandi mbonezabupfura. Kuko ntabwo mwakora amasezerano aho bati genda umugabo mwaya amasezerano twumvikane ko zajya rya katatu ku munsi wowe urye rero ntabwo bishoboka, waba umuryamiye cyangwa ati se jyewe mwaya amasezerano twumvikanye ko zajya amafaranga yanjye yose nzajya nyanywera ayawe akaba ayawe atunga urugo. Ibyo ntabwo byabyemewe, ngira ngo nkeka ko na noteri atakwemera kubisinya. Na noteri rero ntiyakwemera kubisinya. Hanyuma muri iyi ngingo nanone turacyayiganiraho Maitre Leandre, harimo akiciro ka kane kagaruka ku micungire nyine y'umutungo w'abashyingiranywe. Akanako icyo gashatse kuvuga, imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe
ishingiye ku masezerano yego ategurwa n'abashaka gushyingirana nuko ngo nibo babitegura nta wundi ushobora kubibategurira nta wundi hari umuntu ushobora kuvuga ati uyu muntu mu kazi kanjye n'ubundi ni sekretari wanjye iyo ndi mu kazi reka ari we mbishinga yabitegure yagira gute ariko impande zombi nizo zemera kuyashyiraho umukono bigahura rero niki ngingo ya 64 yitegeko rigenga amasezerano ivuga ivuga ko amasezerano akozwe mu buryo bwubahirije amategeko ahinduka itegeko hagati yabayagiranye yego wenda tukikomeza kwibi by'umutungo ngingo ya 66 iteganya ko imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe ishingiye ku masezerano ategurwa n'abayagize bonyine ibyigenzi biranga uburyo bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe ishingiye ku masezerano ategurwa n'abashaka gushyingirana n'abashaka gushyingirwa gushyingira kandi bakabikora mbere urumva nibyo nyine mwavuze mu kandi bakashyikiriza uwa seze uzabashyingirana iminsi 7 mbere yuko igikorwa cyo kubashyingirana kiba hanyuma tugeze ku yindi ngingo noneho yiri tegeko nagakakaryo muri ingingo aho uri nkunze kubibona kuri social media metre kuko ubu ngubu ikoranabuhanga usanga kubera n'izi mbuga nkoranyambaga n'iki abantu basigaye bitiranya ibintu umuntu akaba yakora amakosa atazi kuwenda ariko nkeka ko n'abayobozi babagira inama hari abantu bagenda bavuga bati abashyingiranywe ngo si ngombwa gufata ku ibendera iyo bari kuvuga indahiro yabo kandi ngira ngo nacyo kiri mu byahindutse muri iri tegeko nkunda kubibona kuri social media ugasanga couple igiye gusezeranya ugasanga bakwirakwije ku mbuga nkoranyambaga umuntu amanutse akaboko adafashe ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda ugasanga abantu barimo barakomentinga barimo barabiganiraho bavuga bati si birashoboka ubu nabo ni igishya cyaje mu iri tegeko rya 2024 rigenga abantu n'umuryango rigenga abantu n'umuryango mbere umwanditsi w'irangamimerere yasezeranyaga abantu inkumi n'umusore bagiye gushyingiranwa bakarahira kandi bagafata kubendera ariko igishya kiriho ni uko barahira imbere y'umwanditsi w'irangamimerere ariko umwanditsi w'irangamimerere akaba ari we urahira afashe kubendera ry'igihugu icyo nacyo ni igishya kandi nta nicyo bitwaye kuko itegeko ariko ryabiteguye ni nako abagiye gushyigiranwa bagomba kubyubahiriza hanyuma ngira ngo tuributse abadukurikiye ko turi mu kiganiro tumenye amategeko ku Izuba TV turi kumwe na Maitre Byusa Rubuga rw'Abegare Yandre ni umunyamategeko yibumbiye mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda akaba yibumbiye no mu rugaga rw'abavoka yibumbiye mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba turi kugaruka ku itegeko rigenga abantu n'umuryango ariko cyane cyane ku ngingo zagiye zihinduka kuko ni itegeko rishya nimero 74 akarongo 2024 ryo kuwa 26 z'ukwa gatandatu 2024 rigenga abantu n'umuryango turimo turarigarukaho ngira ngo mwe mudukurikiye mukurikire neza turaza no gushyiraho umwanya w'ibibazo n'ibiba ngombwa namwe mu mwatanga ibitekerezo byanyu cyangwa se ibibazo ko uyu ni umunyamategeko yabagira ni n'Amerika ngira ngo Maitre muzajya munatangana nimero zanyu kugira ngo mujye mugira ni n'abaturage inama turaza kuyibaha tugana ku musozo reka noneho tugaruke ku giteganywa harimo impinduka mu ngingo ya 94 y'iri tegeko rigenga abantu n'umuryango yo muri 2024 mu ngingo rero iyo umuntu umuryango wagize ibyago ugapfusha umuntu itegeko rya mbere ryasabaga ko ubwirizwa guhita mujya kumwandukuza mu bitaro by'irangamimerere mu gihe kitarengeje iminsi 30 iyo rero mu itegeko rya mbere iminsi 30 yarengaga byasabaga ko ushaka inyandiko y'uwitabye Imana yajyaga gutanga ikirego mu rukiko ikiri tegeko rero cyaje kuzana kandi kinorohereza abantu iyi ngingo uvuga ko kwandika umuntu warengeje iminsi 30 atandikishije umuntu we wapfuye ntazongera gutanga ikirego
ahubwo azajya yandikira umwanditsi w'irangamimerere asobanura impamvu yatinze kumwandikisha anamusabe ko amwandika. Ni ukuvuga ngo tazongera kujya mu rukiko, ahubwo ya asaba umwanditsi w'irangamimerere akamubwira impamvu yatumye atajya kumwandika mu bitabo by'abitabye Imana. Noneho agasaba n'umwanditsi kuhita abimukorera. Bikorwa bite rero? Kwandika umuntu wapfuye mu gika cya kabiri cy'ingingo ya 94. Ubwo ni ukumwandukura. Ni kwa itegeko rivuga kwandika nyine, kumwandika nyine. Uwandikisha ko umuntu yapfuye kandi yapfuye yapfiriye ahatari mu kigo cy'ubuvuzi abikora mu gihe kitarenze iminsi 30 umunsi umuntu yapfiriyeho. Yitwaje icyemezo cyatanzwe n'ubuyobozi bwo mu nzego z'imitegekere y'igihugu yegerejwe abaturage ubifitiye ububasha. Hari abatangabuhamya babiri bafite nibura imyaka 18. Ni ukuvuga ngo umuntu niba atapfiriye kwa muganga, kuko iyo yapfiriye kwa muganga batanga acte de décès, icyemezo cy'uko yitabye Imana kitanzwe na muganga ubifitiye ububasha. Tuvuge yapfiriye mu rugo, yazize impanuka. Icyo gihe ubutegetsi bwegerejwe abaturage, arizo nzego z'ibanze, bashobora kubitangira ubuhamya. Harimo n'abantu babiri kibura bafite imyaka 18. Umwanditsi w'irangamimerere rero agashingira kuri icyo kintu akanduka akamwandika mu bitabo by'abitabye Imana. Ibi nabyo ni ukorohereza abaturage aho kugira ngo bisabe ko bajya mu nkiko kandi abantu bose bazi ko umuntu yapfuye. Hanyuma metre tukiri kuri ingingo uravuga uti nibura hakaba hari abahamya babiri, ubwo ni abatangabuhamya bafite imyaka 18. Udukurikiye mwami gusobanura neza kuko se iyi myaka 18 kubera iki bavuga imyaka 18 mbere ya byose? Mbese impamvu bavuga imyaka 18 nuko mutegeko rigenga ibimenyetso mutegeko ryo muri 2004 yari ingingo ya 65, ariko ubu ngubu ni ingingo ya 53 itegeko. Icyo rivuga ku batangabuhamya, umutangabuhamya ni umuntu uhamya ikintu gihagazeho. Iyo umuntu ageze imyaka 18 aba ari umuntu mu rwego rw'amategeko ukuze, kuko ashobora gukora amasezerano, ashobora kugira ibyo ahamya kandi asobanura neza. Ni ukuvuga ngo aba ari umwana mu mategeko na yujuje imyaka, agejeje imyaka y'ubukure, ageze imyaka y'ubukure, abafite majorite d'age. Niyo mpamvu bateganya ko cyibura utanga ubuhamya ni umuntu ufite imyaka 18. Afite majorite d'age, ntabwo afite minorite d'age. Ntafite minorite d'age. Abadukurikiye babyumve. Muri za ndimi z'amahanga. Za ndimi z'amahanga. Turimo turaganira na Maître Byusa Rubuga Rwabigariye Andre ari kudusobanura itegeko rishya rigenga abantu n'umuryango. Murabizi ko hari ingingo zimwe na zimwe zagiye zihinduka, birumvikana mugomba kubimenya kuko buriya baravuga ngo itegeko kwica itegeko ntiwavuga ngo ryarasohotse sinabimenye. Siko bimeze. Ni ihame kumenya ko itegeko ryahindutse. Ni ihame ari ryo bavuga mu gifaransa ngo ni le naissance ignorer la loi légalement promulguée. Ntawitwaza ko atazi itegeko ryasohotse mu igazeti ya leta, agomba kurimenya. Ese arimenya ate? Arimenya nk'ubu akurikiye televiziyo Izuba uri kubisobanura, akurikira inama z'abaturage, hari ubwo abanyamategeko tujya kuyasobanura, aganiye bamaje mu turere n'ibindi, n'abanoteri mu turere barahari n'abandi. None reka turebe ikingingo y'ijana na 55 iteganya ku mutungo w'abashakanye mu gika cyayo cya 4. Iki kintu c'est très pertinent, ni ikintu cyiza cyane. Abashakanye babyumve kandi babyiteho. Ingingo ivuga ko umutungo wanditse kuri umwe mu bashyingiranywe, ikika cya 4 ni ikivuga ngo gutanga cyangwa kugurisha, kwikuraho umutungo w'abashyingiranywe bikorwa
numwe mu bashyingiranywe babyemeranijweho. Ni ukuvuga ngo nta kintu gishobora gukorwa ku mutungo abashyingiranywe bombi batabyumvikanyeho. Ni ngo umugabo ntiyemerewe kuvuga ngo dufite wenda ibibanza bitatu mu Bugesera, yego, dufite inzu ebyiri I Kigali, yego, dufite n'ibibanza bibiri Nyagatare. Ntabwo umugabo yemeye kuvuga ngo njyewe nk'umutware w'urugo ngiye kugurishamo ikibanza kimwe umugore atabizi. Ntibishoboka. Ubwo biba binyuranye n'amategeko. Bagomba kuba babyumvikanyeho. N'uwabikora. N'uwakwemera kugira icyo yakira gikozwe n'umugore umugabo atabigizemo uruhare ntacyo bamuhaye. Cyangwa se umugabo akagira icyo akora. Agatanga umutungo akawugabanya akawikuraho uwo bashakanye uwo bashyingira atabyemeye icyo kintu aba ari impfabusa. Hari nk'ibintu ubwo umuntu ubiguze ukiguza ashobora no guhita gihomba mu mategeko ntibyemewe kubera icyo ujya kugura umutungo uwo bashakanye hagasinyaho umugabo gusa umugore ntasinyaho. Nibaza ko na notaire atapfa gusinya ko ntabwo ribyemeye. Ntabwo ribyemeye. Niba umugabo n'umugore bagiye kugurisha inzu yabo iri Kabeza bombi bahagomba kubaho amasezerano avuga ati yewe kanaka n'uwo twashakanye kanaka ufite indangamuntu ni tugurishije inzu yacu. Niba ari umugabo ugurishije umugore atagize umuntu uzabigura azaba aguze ibinyuranyijwe n'amategeko. Icyo ni ikintu cyiza cyo kurengera umutungo w'abashakanye kandi baranasezeranye ivangamutungo. Ibi biba ku basezeranye ivangamutungo risesuye. Ariko iyo buri umwe yahisemo kugira uwo mutungo hari ukundi amategeko nayo abiteganya. Hanyuma tujye kuri ingingo ikurikiraho ni 279. Nayo hajemo utundi dushya cyane. Iri tegeko ryarahindutse ariko abadukurikiye mujye mukurikira iki kiganiro kuko ngira ngo iri tegeko nanjye hari ibintu ngiye nsomamo nkabona ni ibintu bishya kuri njye kandi mvuga ngo ikintu cyose ni itegeko ryakozwe ku buryo bw'ubuhanga kandi rijyanye nuko iterambere nuko isi iri kugenda itumbagira mu iterambere. Yabaye umudugudu rega niko bavuga si yabaye umudugudu. Urabona rero nk'ahangaha mu ngingo ya 279 iteganya uburyo abantu bororoka. Yego. Mu tegeko rya mbere abantu bororokaga kubera ko umugabo n'umugore bashakanye kandi bakoze igikorwa cyo kurangiza umuhango wo gukora ubukwe. Yes, ubukwe. Wo kubana nk'umugabo n'umugore. Yes. Basezeranye. Hari ubwo rero mu kubana batashoboraga kubyara. Kubera imiterere y'umubiri wabo. Imiterere y'umubiri. Ariko muri ubu buryo hemewe ko kororoka mu buryo bw'ikoranabuhanga k'umugabo n'umugore bashyingiranywe bishobora gukorwa kandi hagati yabo n'undi muntu bagiranye amasezerano hakurikijwe amategeko abigenga. Yego. Ni ukuvuga ngo jewe Maitre Byusa n'umugore wanjye dushobora kuba tudashobora gukomeza kororoka mu buryo bwacu twembi. Yego. Ariko bishobora gukorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga undi muntu akadutwitira akanatubyarira. Ari itegeko naryo ribigenga. Akabikora mu buryo bw'ikoranabuhanga. Bakabikora mu buryo bw'ikoranabuhanga abaganga babidufashijemo. Wa mwana azakomezwa kwitwa uwa Kamanzi n'umugore we. Ariko ntibazavuga ngo kuki se Kamanzi Leandre wenda n'umugore we babyariwe n'undi muntu wa gatatu uwo mwana ni uwabo kandi inda yatwawe na kanaka na kanaka. Ugasanga hariya mu mudugudu babyibajijeho kandi itegeko rirabyemera. Bizaba byakozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga kandi itegeko ribigenga naryo rirahari. Igihe abadukurikiranye bazabikenera naryo twazaritegura tukaribasobanurira. Iki nacyo ni igishya. Iki nacyo ni igishya kandi na cyiza kandi ni cyiza ku miryango imwe n'imwe. Hanyuma tujye ku mirimo agaciro k'imirimo yo kwita ku rugo idahemberwa yakozwe n'umwe mu bashyingiranywe cyangwa bombi
kigishatse kuvuga ikimete ikinacyo ni ikintu gishya hari ubwo umwe mubashakanye n'undi mubashingiranywe abadafite umurimo ukorwa umuha umushahara umurimo winjiza winjiza ariko afite imirimo ubundi umuntu uri valide utari valide ntashobora kuri ibyo akora mu rugo mu gihe cyo kugabana imitungo rero umwe ntiyavuga ati nige winjizaga utanze miliyoni amafaranga ya naya kuri konti yagezeho aya ati biri mu rugo niyo bikoze ariko undi nawe ashobora kuba yita ku burere bw'abana ashobora kuba ategura ibyo kurya ashobora kuba akora amasuku agatera ipasi wenda n'urugero agafura imyenda akoropa akagira gute agateka byose ibyo nabyo ni mu gaciro k'amafaranga umushingamategeko nawe yarabigenye itegeko rirasobanutse rirasobanutse kuko hari ibintu byagiye bihindukamo rwose hanyuma impamvu nari nkikubajije urumva ngo ndagisobanukiwe hanyuma muri hari kandi nari mbonye muri itegeko rero ni ibintu byinshi byiza byajemo wenda mbere yuko ugira icyo ujyaganaho kindi muri iri tegeko nagira ngo uhere ku mpamvu z'ubutane kuko mu minota dufite dushobora kuza kumva n'abantu kuri telefone bagatanga ibitekerezo bakaba bakubaza n'ibibazo mu mpamvu z'ubutane reka ndebe iri tegeko narisome mu mpamvu z'ubutane hari icyahindutse muri iri tegeko mu mpamvu z'ubutane ndabona handitse muri iri tegeko rishya impamvu ya mbere yemerwa ni ubutane mu nkiko ngo kandi ngo iyo mpamvu ngo yifashishwa mu rubanza reka turebe ingingo ya 248 ivuga kuko ndabona iyi ni ingingo ya 248 kera mu tegeko ryo muri 2016 yari ingingo ya 218 iyi ngingo ivuga ko impamvu z'ubutane buri wese mu bashyingiranywe ashobora gusaba ubutane kubera imwe mu mpamvu zikurikira ubusambanyi kuba umwe mu bashyingiranywe yarataye urugo nta mpamvu ifite ishingiro nibura mu gihe cy'amezi 12 akurikiranwa uhamwa n'icyaha gisebeje kwanga gutanga ibitunga urugo ihohoterwa ku mubiri ku mitekerereze ihohoterwa rishengura umutima irishingiye ku mutungo cyangwa ku myitwarire ibangamiye bikabije urega umwana bahuriyeho bombi umwana urega cyangwa uregwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina kumara nibura imyaka 2 batabana ku bushake bwabo kutabana mu gihe kirenze amezi 6 akurikirana uhereye igihe habereye ishyingirwa nta mpamvu zifite ishingiro zihari iyo kubana bidashobotse kubera indi mpamvu itakwihanganirwa n'umwe mu bashyingiranywe aka nako ni gashya nuvuga ngo iyo kubana bidashobotse biturutse ku mpamvu y'umwe mu bashyingiranywe undi adashobora kwihanganira ubwo iyo mpamvu ni nk'iyihe wenda ni impamvu nyinshi buriya wenda ni imyitwarire mu muryango ibidahwitse usanga wenda yarabaye hari ibintu byinshi yarabaye biba mu ngo hari ibintu byinshi biba mu ngo kera impamvu zateganyaga ubutane zahagariraga kuri izi tusanzwe tuzi ubundi byari ibyo byo guta urugo muri icyo gihe gukora icyaha gisebeje adiritere cyangwa se ubusambanyi ibintu nk'ibyo ariko hari uburyo abashakanye bashobora kuba kubana bitagishobotse kubera ingeso umwe afite undi atayihanganira undi atakibashije kwihanganira ibyo rero ufite iyi mpamvu ayisobanurira urukiko rwasanga ifite ishingiro umucamanza akaba yayishingira iki nacyo ni gishya kugira ngo iri tegeko harimo byinshi byagiye bihinduka hari nk'ingingo ya wenda ubutaha nkeka ko tuzafata wenda nk'ingingo imwe akaba ariyo tuganiraho twagiye
tunyuramo duhushura ariko byarukubereka zimwe mu ngingo muri iri tegeko cyangwa se ibigize iri ngingo iyi ngingo ya magana y'igihumbi ya 71 itegeko rishya nimero 71 bare 2004 cyangwa se akarongo 2004 ryo kuwa 26 z'ukwa 4 z'ukwa 6 bare 2024 rigenga abantu n'umuryango ngira ngo metre sinzi niba hari ikindi wakongeraho kuko turagira ngo tuze gushyiraho telefone wenda n'abadukurikira bagira ibyo bababaza ikindi nakongeraho ni uburyo abashyingiranwa bikorwa abashyingiranwa uko bikorwa mu biteganywa n'ingingo 205 umwanditsi w'irangamimerere ategura inyigisho irambuye akayishyikiriza abagiye gushyingiranwa akabasobanurira uburenganzira n'inshingano by'abashyingiranywe n'imiterere ya buri buryo bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe bigakorwa iminsi 7 mbere y'uko basezerana bidakorewe ku munsi bajeho icyo gihe rero abafite ubumuga bwo kutabona bwo kutumva no kutavuga yego nabo bitabwaho hakoresheje uburyo bwabigenewe uburyo bw'amarengo ku batavuga yego uburyo bwa braille ku batabona batabona n'ubundi buryo bwatuma nabo bumva uburenganzira bafite icyo nacyo ni gishya mu tegeko ryo muri 2016 ntabwo cyari gihashye ntabwo cyari ni ukuvuga ngo iri tegeko rirarengera abantu bafite ubumuga bafite ubumuga yego ndumva rero mu ncamake ari ibi twari twateguye ari nk'umusogongero kugira ngo ubutaha tuzagire ibindi dusobanura wenda dufata ingingo noneho tuyigiyemo in deep niko bavuga mu ndimi z'amahanga tuyinjiremo noneho tuyisoma tuzafate wenda ngo ubutane ubundi iyo bavuze ubutane baba bavuze iki wenda dufate ikindi ingaruka zirimo n'izi ku bashakanye ese ubukungu bwo uretse ubukungu bw'urugo buba budindiye ese abo bana bo imibereho yabo imerite ngira ngo tuzagenda tubigarukaho urakoze ngira ngo hanyuma kuri tekinike badufashe bashyireho kuri screen telefone dukoresha hano mu kiganiro hanyuma tube twakwakira abadukurikiye ushobora kuba udukurikiye muri iki kiganiro tumenye amategeko uherereye mu bice bitandukanye by'igihugu ushaka kubaza uyu munyamategeko turi kumwe nubwo aza kubasigira nimero za telefone dusoza mukaza kumubaza mu gikari ikiganiro cyasojwe ariko n'ubu ushobora kuba wamubaza ikibazo akaba yagusubiza turi kuganira ku mpinduka ku itegeko rishya rigenga abantu n'umuryango mwaryumvise ni itegeko rishya nimero 71 akarongo 2024 ryo kuwa gatandatu z'ukwa gatandatu akarongo 2024 rigenga abantu n'umuryango mwumvise byinshi bikubiye muri iri tegeko mwumvishemo uburyo umutungo w'umuryango ucungwa mwumvishemo ishyingirwa uburyo ritegura mwumvishemo ababigiramo uruhare yewe mwumvishemo ubutane nubwo atabisobanuye neza ariko yagiye agaruka ku ngingo zimwe na zimwe zahindutse muri iri tegeko yewe mwumvishe ko n'icyiciro cy'abantu bafite ubumuga nacyo cyitaweho ku itegeko ryo gushyingirwa kuko nabo ni abantu nk'abandi muri kino kiganiro tumenye amategeko ushobora gutanga igitekerezo cyangwa se ikibazo kuri iyo nimero ushobora no kuba watwandikira kuri WhatsApp ku iyo nimero cyangwa se ugahamagara ukatubwira aho uherereye ugatanga igitekerezo muri kino kiganiro ndabona hari abatangiye kwandika ubutumwa ariko turaza kubusoma wenda tumaze kumva abari kuri telefone gusa wenda metre mbere y'uko wenda twakira n'abantu ikintu umuntu yavuga ni uko impinduka muri iri tegeko zikwiye ko abaturage bazimenya bazazimenya gute uburyo bazabimenya ni bwa buryo twasobanuye yego amategeko ni ubuzima bw'abantu kuko nta na kimwe kiriho ku isi kitafite itegeko rikigenga abantu rero gusobanukirwa n'amategeko mbonezamubano amategeko nshinjabyaha bazabimenya babisobanuriwe gukurikirana ibiganiro bica ku maradiyo
bica ku mateleviziyo yego bifashisha amaje mu turere twabo mu nteko z'abaturage buriya nk'umurenge ushobora kusaba nk'umwavoka runaka ati abaturage barashaka kugira ngo basobanukirwe kutegeko ahubwo ngira ngo ni umusanzu umusanzu tugomba nk'uri gutanga muri kino kiganiro hari n'ikindi buriya kiri mu karere hari icyo twita harya si sector justice ihuriyeho n'abanyamategeko mu karere buri karere kaba gafite umwavoka uhagarariye urugaga muri ako karere urugero nko mu karere ka Bugesera nigiye uhagarariye uyihagarariye buri gihembwe duca mu mirenge tugasobanurira abaturage ku mategeko bakatubwira ibibazo bafite tukagereranya kubisobanura no kubikemura muyo justice of sector of justice harimo procureur uburimo haba harimo noteri w'akarere harimo good governance mu karere umuyobozi ushinzwe imiyoborere myiza imiryango itari ya leta NGOs harimo ahaguruka rwamureke ibintu ngibyo nuko abaturage bagenda bamenya amategeko nibyo kandi n'umuturage utumvise utasobanukiye itegeko ashobora no kuduhamagara tukamugira inama kuko abavoka turabafasha b'ubutabera kandi igihugu gifite amategeko n'abaturage bakayamenya gituma kigira abaturage batekanye nkuko twabivuze itegeko rifite karakteri ya protection murakoze cyane maitre turi kumwe na maitre Byusa Rubuga rw'Abegaliantre ari kugaruka ku riri tegeko rigenga abantu n'umuryango cyane cyane itegeko rishya reka twakire umuntu kuri telefone allo waramutse wiriwe neza muraho neza yego urindura ahagana he yego tanga icyo kibazo ufite cyangwa igitekerezo yego icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi yego agira imiryango isigara y'ababo nyine ubwo ni abarokotse jenoside yakorewe abatutsi umwuzukuruza uvuka muri uwo muryango kuhazungura kandi nyir'umutungo ahari uwo nyir'umutungo yawubonye ate se kandi umwuzukuruza aje kuzungura uwo mwuzukuruza ni wo mu muryango we twabyumvise nta mpamvu yo kubivuga tubisubiramo cyane icyo ushaka kubaza ni wa mwuzukuruza kuza kuzungura mu muryango kandi muri uwo muryango hari uwukomokamo ufite n'ibintu bye binamwanditseho areka umunyamategeko aragusobanurira wavuye kuri telefone sawa urakoze uwo ni umwe ngira ngo niba hari undi nawe twamwakira ariko mwasubiza icyo avuze twavuze ko iri tegeko ry'umuryango harimo n'ibigendanye n'umutungo n'izungura nubwo tutabigiyemo cyane ariko kuba kibajije ntabwo byabura kumusubiza icyo tumubwira kugira ngo habeho izungura hari icyo itegeko riteganya kandi mu kuzungura hari urutonde rukurikizwa we aravuze ati nyir'umutungo arahari ese hari uwundi waza kuzungura niba nabikurikiye neza
nyirumutungo nyirumutungo iya hari keretse hari nyirumutungo yarafite uwo bashakanye n'urugero uwo nguwo ashaka wenda nk'uruhare rw'uwo bari barashakanye icyo nacyo ari uko itegeko ribiteganya ariko en principe ufite umutungo ari uwe niba ari ibyo avuga ari ukuri nta wawuzungura agihari kuko umuntu azungurwa kuko atagihari yego niba nyiri umutungo agihari uwo mutungo uzakomeza kuba uwe hanyuma naba adahari yitabye imana abafite uburenganzira bwo kuzungura niho bazaboneka no bazabasha kuza kandi bakurikize urutonde uko rukurikirana ubwa mbere iyo umwe apfuye uwo bashakanye agira inshingano so kugira gute so kugumana umutungo akaba atakwikuraho kimwe cya kabiri akaba afite uburenganzira kuri kimwe cya kabiri ikindi kimwe cya kabiri kikaba cyazungurwa n'abamufite uburenganzira iyo adahari haza abana be haza ababyeyi be haza abavandimwe be gukomeza kugera ahandi uyu rero niba nyir'umutungo akihari nta wamuzungura kandi akihibereye keretse niba ikibazo yakivuze mu buryo butari bwo ni ukuvuga ngo nkurikije uburyo mumusubije n'uyu muvandimwe uherereye i Musanze tunamushimira cyane kubera ko adukurikiye mu kiganiro uburyo mumushubire numva bunoze kuko we yabajije umwuzukuruza yaza kuzungura mu muryango kandi nyir'umutungo agihari ntabwo bishoboka alo izuba lo yego yego turakumva neza mwiriwe muri bande watwibwira naho uherereye ntabwo uri kure cyane ya telefone ntabwo turi gukumva neza sa nk'uwegera telefone yawe uzamura ijwi yego mu karere ka Gasabo mu wuhe murenge yego ngaho utanga igitekerezo alo gira vuba nyarutsa turakumva muvandi iki ubutane ubu butane gutandukana kw'abashakanye yego uragira ngo umunyamategeko agusobanurireho iki uwo mwasezeranye ntabwo turi kukumva neza sinzi ngo uwo mwasezeranye byagenze gute alo ntabwo twumvikanye umuvandimwe muri jabana wagira ngo umusobanurire ubutane ariko ngira ngo wenda mwabisubiramo ashobora icyo twamubwira niba atabashije kubaza ikibazo neza ntabwo cyumvikanye neza ariko wenda ashobora no kugira amahirwe yo kongera agahamagara ariko mwamusubiriramo twamubwiye ko impamvu z'ubutane ziteganywa n'ingingo ya 248 muri izo mpamvu hari impamvu y'ubusambanyi mu mategeko icyo bita ubusambanyi ni uko umwe mu bashyingiranywe agenda akajya gukora imibonano mpuzabitsina n'undi muntu asize umugore we bashakanye cyangwa se umugabo we bashakanye icyo ni cyo bita ubusambanyi ubwo ni adiritere abamuciye inyuma ni adiritere ikindi indi mpamvu ya kabiri ni ukuba umwe mu bashyingiranywe yarataye urugo nta mpamvu ifite ishingiro nibura mu gihe cy'amezi 12 akurikirana
ibishatse kuvuga ko umugabo akikora akagenda akamara amezi 12 umugabo cyangwa se umugore atazi aho mugenzi we aba bitandukanye nuko umugabo yajya mu kazi cyangwa umugore akajya mu kazi akamara amezi 12 kuko mugenzi we abaza hari iyo ntabwo ari guturuka ubwo nuko undi indi mpamvu iya gatatu ituma bashakanye batandukana burundu nuko guhamwa n'icyaha gisebeje urugero cyaha gisebeje gisebeje umwe mu bashakanye agakora icyaha cya viole sirulo minere kusambanya umwana mugenzi ashobora kuvuga ati ntago ngiye ntago nshaka kwitwa umugabo cyangwa se umugore w'uyu muntu usambanya abana yes ashobora gukora icyaha cya genocide umwe mu bashakanye akavuga ati ndambiwe kwitwa umugore w'umujenosideri ubwo nuko ngo ni ikintu gishya muri iri tegeko undi nashobora kwica umuntu kuvuga ndambiwe kwicwa ndambiwe kubara n'umuntu w'umwe wica abantu w'umwicanyi uhamwe n'icyaha cyo kwica mba ikindi icya kane ni kwanga gutanga ibitunguruko uwanze mu bashakanye ufite ububasha ubushobozi yanga guhahira urugo akanga guhahira urugo agashaka kwicisha umugore cyangwa se umugore agashaka kwicisha umugabo inzara na n'urubyaro n'urubyaro iyo ni impamvu yatuma batandukana ngira ngo wenda metre iminota yatugendanye ariko hari uwohereje ubutumwa turagira ngo tubusome mugire icyo mubivugaho noneho murahita mutangana nimero zanyu ubwo ubutaha tuzareba indi ngingo tuganiraho uyu nguyu ati turashima iki kiganiro njye sinagitangiye nitwa Chantal Ndi Ruhango nabonye iyo habayeho ubutane abana baharenganira pe kuko akenshi usanga ababyeyi umwe muri bo yanga ko bagenera abana hanyuma abana bagatwarwa n'umwe kandi bagabanye 50 kuri 50 n'indezo nta mugabo ukiguha pe uyiguha pe yaba nta n'akazi yewe nta n'akazi kagaragara afite yewe nubwo yaba nta n'akazi kagaragara afite bakavuga ko ngo 15 by'indezo kandi abana biga yewe imitungo ihari ugasanga ari abana ari ubasigaranye bagiye kuvunika undi yigaramiye ukumva nkumva ko hatekerezwa neza kuri iki kintu umunota umwe wamusubiza tugana ku musoso umunota umwe n'igice Chantal uri mu Ruhango arakoze ntabwo ari ihame ko iyo habayeho ubutane umugore ari gutwara abana icyo cyo ntabwo ari byo ntabwo ari itegeko ntabwo ari itegeko nta nubwo ari n'ihame ntabwo ari ihame abana uwo babageneye undi utabafite ategekwa gutanga indezo kandi indezo urukiko ruyigena hakurikijwe ubushobozi bw'uyisabwa afite kuko umuntu ntazaba adafite aho icyo yinjiza ngo umutegeke gushaka kujya atanga 200,000 cyo kurira abana ahubwo wenda icyo avuga ngo mu mitungo bafite bazagena ukundi ubundi iyo habayeho gutandukana kw'abashakanye ntabwo bamburwa inshingano za kibyeyi n'ubundi ufite abana n'utabafite bafite inshingano za kibyeyi zo kwita ku bana babo babyaye tukumva rero uwatwaye abana mugenzi we nawe yagombye kugira umutima w'urukundo wo gukomeza gukunda abana be kandi akabafasha uko ashoboye yakoze cyane ngira ngo ibyo byose uyu muvandimwe uri Ruhango arashubijwe kandi na wundi waje abana mwabivuzeho nubwo atatanze ikibazo cye ngo cyumvikane ariko ubutane mwabugarutseho rero ngira ngo tuzasubira ubutaha ni ikiganiro twagarukaga ku itegeko rigenga abantu n'umuryango ibyagiye bihinduka muri iri tegeko ni itegeko rishya nimero 71 2024 ryo kuwa 26 z'ukwa gatandatu 2024 rigenga abantu n'umuryango tugiye tugaruka ku bigize iri tegeko ibyagiye bihindukamo umutungo w'abashakanye tugarutse ku ishyingiranwa tugarutse ku butane ariko ubutaha tuzaganira ku butane ku buryo bwimbitse
nshimira cyane mwese mwadukurikiye nkashimira na Maître Byusa Leandre rubuga rwa Bega Leandre Maître mwakoze cyane ngira ngo uyu n'umusanzu mwiza ariko mbere yuko musezera abantu mwatanga nimero zanyu za telefone kugira ngo mujye mugira abantu inama mu mategeko murakoze Lucien Kamanzi twabanye muri iki kiganiro tumenye amategeko nkuko yabwiye ndi Maître Byusa rubuga rwa Bega Leandre nimero yanjye igendanwa ni 07788548223. Kabine yanjye ibisanzwe mu rwego rw'amategeko iri mu murenge wa Nyamata nkorera muri Providence House inzu y'ababikira mu cyumba muri biro ya 10 ngira ngo ni naho ishami rya radio izuba rikorera hafa aho yego murakoze ubwo utaha tuzagaruka yego tuzaba turi kumwe umusanzu wo gusobanurira abanyarwanda amategeko muzaduhamagara tuzamugira inama kuko nibwo butumwa twahisemo kandi tukorera n'igihugu cyacu murakoze cyane Maître turagushimira ngo hari umuvandimwe dukora naho uvuga ati tumenye amategeko atugenga ba mugani buriya itegeko ribereyeho kubahirizwa niyo mpamvu tugushimiye Maître nabo twabanye abari badukurikiye dushimiye Moses wadufashe kuri technique njyewe ndi Lucien Kamanzi ikiganiro tumenye amategeko naho ubutaha.